arrosava de você. Uma água do Mubataku Zairiba Zavu Guionesa Zavu Guionesa Zavu Guionesa Kiko Ziza Teteka Kani Siza Tuza Fama Vazioneta Yangie mwese abadukurikiye gahunda y'ijambo ry'Imana ya buri wa gatandatu hano muri Amerika abari saa saba z'ijoro mu bihugu bya Afurika yo hagati ari saa moya za mu gitondo ubwo ku cyumweru ubwo tukaba tugiye gutangira ijambo ry'Imana nk'uko biba bipanze twababwiye nyine ko Imana yadushyize ku mutima kuvuga ku ubwoko bw'Abisirayeli tukajya tubavugaho ibyo bakoze ubuzima bwabo uko babayeho noneho tukareba ibyo bakoze byiza tukabyigana hanyuma ibyo batashoboye gukora neza ntitubyigane ubwo rero tugeze uyu munsi turasoma mu gitabo cyo kuva
ibice makumyabiri na bitatu igice cya makumyabiri na gatatu ndumva ariko tuza kuvugaho imana niduha uburyo bwo gukomeza bitewe n'igihe twakomeza ariko tutabaje gukomeza nta kibazo turavuga kuri aya magambo ni amagambo akomeye cyane kandi ni amagambo meza cyane afite ubutunzi bwinshi cyane ubushize twavuze ku bijyanye n'andi mategeko muzi ko hariho amategeko nyine icumi amategeko icumi imana yatanze yahaye ubwoko bwayo bw'abisirayeli hanyuma nyuma yaho imana igenda itanga andi mategeko ubwo n'ubushize twavuze kuri ayo mategeko yandi andi mategeko uyu munsi turasoma andi mategeko ariko aheruka ayo ngayo imana yatanze bibiliya yita ngo andi mategeko y'imana ubushize twarangije tuvuga yuko abantu baramutse bakundanye abantu babashije kugira urukundo hagati yabo twasanze ko ibyaha byagabanuka ndetse byanashiraho rwose twasanze urukundo ruke ndetse n'inzangano ari byo bituma ibyaha biba byinshi hagati mu bantu dusanga ko mu by'ukuri nk'uko Yesu yavuze ati ukunde uwiteka n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose hanyuma ukunde na mugenzi wawe nk'uko wikunda twasanze ayo mategeko uko ari abiri Yesu yavuze ariyo mategeko cumi ngo yahiniye muri ayo ngayo abiri gusa ariko yose aganisha ku rukundo gukunda imana no gukunda bagenzi bawe twasanze iyo nama Yesu yatanze ari inama ibasha kudufasha gukemura ibibazo byinshi no kwirinda ibyaha no kutabwa mu byaha mbese habayeho urukundo amategeko twaba twayashoboye ubwo rero twashoje tuvuga nyine ko dukwiye gushaka uburyo dukundana hagati yacu ariko twabanje gukunda imana birumvikana iyo ukunze imana neza by'ukuri bikubasha no gukunda bagenzi bawe ubwo twasanze aho hantu twashoboye byaba bitunganye nk'abakirisito ndetse n'abandi bantu bose babikoze gutyo byaba bibaye byiza twaba twagira isi nziza cyane itari mw'ibibazo nk'uko tubibona uyu munsi tugira rero gusenga imana kugira ngo imana ituyobore mu ijambo ryayo n'ubundi ry'uyu munsi kugira ngo imana iduhe ibyo tuvuga dushingiye ku ijambo ryayo kandi tugiye kugirana ibihe byiza ubwo rero mwene data mushiki wanjye nkaba nkwifurije imigisha y'imana mu kubana natwe mu ijambo ry'imana imana iguhe imigisha kandi niba hari urwaye imana igukize ufite ikibazo ukeneye iki imana ikubere igisubizo imana yacu ni imana y'ibisubizo nubwo iyi si yuzuyemo ibibazo ariko dufite ijuru ryuzuyemo ibisubizo kandi imana yacu igitanga ibisubizo niyo mpamvu rero wowe wumvira buri imana unizere yuko imana ibasha kukubera igisubizo mu byifuzo ufite byose reka dusenge imana mbere yo gutangira mama imana yacu uyu ni wa mwanya mwiza mwanya wo kumva ijambo ryawe ni wa mwanya dukunda ino mwanya mwaba waduteguriye kugira ngo tujye tuza tubanemo nawe mana iyo biducishamo bijyanye n'ijambo ryawe kuko ijambo ni iryawe mwami wacu yesu twe tukaba ibikoresho byawe uyu mwanya rero tujemo duciye bugufi tujye twiyoroheje cyane kuko ijambo ryawe rirakomeye mwami wacu yesu kristo ijambo ryawe ni ukuri ryabayeho tutarabaho kandi ni ijambo ririmo byose niyo mpamvu rero twebwe nk'abantu tuba tuje duciye bugufi kugira ngo umwami niba hari icyo tugaya ubanze utubabarire kandi byanze bikunze nta biba bihari ibyo tugaya kuko turi abantu dushaka gukora ibyiza tugasanga ibi byadutanze imbere turi mu isi kandi mbisi ducumuza turavuga tugasanga twacumuye twategereza tugasanga twacumuye twagambiriye ugasanga ntabwo twagambiriye neza ni byinshi tugenda duhura nabyo bitwanduza ariko mwami turinginze kugira ngo imbabazi zawe amaraso yawe Yesu ameneke ku musaraba buri gutanga akanya nadutunganye kugira ngo uyu mwanya mwami tubashe kuvanamo nawe kandi tubemo neza
twishimye tunezerewe mwami Yesu turi kumwe nawe kandi ari uvuga tuguhaye umwanya wa mbere ngawe uvuga tuguhaye umwanya wa mbere mu mitima yacu mwami Yesu turakwimitse ngwino abari wowe utubera umwami kano kanya wari utubera umuyobozi ntagire icyo tuvuga twebwe ubwacu twivugishije ahubwo tuvugishwe nawe ibyo ushaka ko bivugwa ari byo bivugwa iyo udashaka ntibivugwe mwami wacu Yesu kugira ngo ijambo ryawe rijya riza nyine rifite imbaraga nk'uko ubishaka kandi rigira ibyo rihindura mu bugingo bwa benshi ni nayo ntego yawe mwami nuko ijambo riduhindura tukababasha tugahindura imikorere tugahindura mwami imyitwarire kugira ngo tubashe kubaka isi nziza mu gihe cya none no kugira ngo tubashe gukumvira no kumvira ibyo wategetse ngwino rero ubane natwe muri uyu mwanya ngwino uganze kandi utegeke ni ukuri duhe ibihe byiza uhe umugisha abatwumva mwami Yesu Kristo icyubahiro kandi cyose kibi cyawe dukoresha ubushake bwawe rero ni ukuri ijambo ryawe rigira icyo rikora kuri uyu munsi ndabizi neza ko ijambo ryawe ritajya rimanukira ubusa kuko niko wavuze kandi ntabwo ubeshya ntabwo ijambo ryawe rijya rimanukira ubusa byanze bikunze hari intego byanze bikunze hawe ikiza mwami wacu Yesu nubwo benshi batabyemera nubwo benshi bapinga nubwo benshi badashaka guhinduka nubwo benshi badashaka kubyumvira ariko hari abo rikoraho bakabasha guhinduka hari abo rikoraho bakabasha mwami kugira ibyo bahindura mu bugingo bwabo kandi ibyo nibyo bikunezeza reka rero iyo tugiye kuvuga igihe ibyo rihindura uhereye kuri twe ndetse no kuba twumva kandi icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen urakoze cyane cyane rwose kutwishyira imbere y'Imana amagambo tugiye kuvugaho uyu munsi urebye nayuzuza ayo twavuzeho ubushize nk'uko twabonye kandi mu mategeko y'Imana nk'uko ari icumi twabonye ko amategeko ane ya mbere ari amategeko arebana n'imibanire myiza hagati y'Imana n'abantu hanyuma twasanze ko amategeko atandatu akurikiyeho ari amategeko arebana n'abantu ubwabo hagati y'abantu ubwabo urumva ko aya mbere arebana n'Imana n'abantu si menshi cyane nk'arebana n'abantu ubwabo uyu munsi rero n'ubundi tugiye kubona ko amategeko turi guhabwa cyangwa se yahawe ubwoko bw'Imana tukaba tugiye no kuyasoma no kuyinjiramo tuyasobanura n'ubundi amenshi narebana n'abantu hagati yabo ubwabo niyo menshi noneho arebana n'Imana n'abantu ntabwo ari menshi harimo ariko si menshi nk'arebana n'abantu ubwabo ubwo rero tugiye gusomerwa kuva igice cya 23 noneho dutangire twumva icyo Imana itubwira uyu munsi wowe nanjye buri wese agenda abana mwibye y'Imana ivuze ivuga gutya ikavuga ijambo rimwe ariko buri wese akumva ibyo Imana imubwiye kuko Imana ibibwira isi Imana ibibwira abumva bose ku buryo umuntu wese abana mwibye ntawavuga rero ngo ntabwo yavanye mwibye kuko byanze bikunze iyo wumvise ijambo ry'Imana ugize umugisha wo kumva ijambo ry'Imana hari icyo Imana ishaka kukubwira niyo mpamvu rero uyu mwanya usaba ngo utege amatwi wumve icyo Imana ivugana nawe muri aka kanya reka rero badusomere ijambo ry'Imana aho umaze kuvuga reka dusome mu izina rya Yesu mutwe w'amagambo haranditse ngo andi mategeko y'Imana igice nyine cya 23 mukuru niwumva inkuru y'impuha ntukayamamaze ntugakoranire mu ntoki n'umunyabyaha gusezerana guhamya ibinyoma ntugakurikize benshi gukora ibyaha kandi nutangwaho umugabo ntukagiyo benshi bagiye ngo utume baca urubanza nabi kandi ntugatsindishirize umuntu kuko ari umukene nuhura n'inka y'umwanzi wawe cyangwa indogobe ye izimira ntukabure kuyimuzanira kandi nusanga indogobe y'umwanzi wawe umutwaro ihese yawurwanye ukagira ngo wirengagize kumufasha ntukabure kumufasha ntukagoreke urubanza rw'umukene uri muri mwe wirinde cyane ibirego by'ibinyoma
ntukice utacumuye ukwiriye gutsinda umuziza akarengane kuko ntazatsindishiriza umunyabyaha ntugahongerwe kuko impongano ihumya amaso y'abareba kandi igoreka imanza z'abakiranutsi kandi ntugahate umusuhuke w'umunyamahanga kuko muzi umutima w'umusuhuke kuko namwe mwarabasuhuke mu gihugu cya Egiputa mu myaka itandatu ujye ubiba ku butaka bwawe usarure imyaka yabwo ariko ku wa karindwi bujye buruhuka uburaze kugira ngo abakene bo mu bwoko bwanyu barye kimeza ibyo basize inyamaswa zo mu gasozi zibirye uko aba ariko ujya ugenza uruzabibu rwawe n'urwerayo rwawe mu minsi itandatu ujye ukora imirimo yawe ku wa karindwi ujye uruhuka kugira ngo inka yawe n'indogobe yawe ziruhuke umwana w'umuja wawe n'umusuhuke w'umunyamahanga basubizwemo intege mwitondere ibyo nababwiye byose ntimukavuge na hato amazina y'izindi mana ntakumvikane mu kanwa kawe uko umwaka utashye ujye unziriza iminsi mikuru gatatu ujye uziririza iminsi mikuru y'imitsima itasembuwe mu minsi irindwi ujye urya imitsima itasembuwe uko nagutegetse mu gihe cyategetswe cyo mu kwezi Abibu kuko ariko waviriyemo muri Egiputa he kugira umuntu uza ubusa imbere yanjye kandi ujye uziririza umunsi mukuru w'isarura w'umuganura w'imirimo yawe wabibye umurima kandi ujye uziririza umunsi mukuru w'isarura rya byose wo ku iherezo ry'umwaka numara gusarura imirimo yawe mu isambu yawe uko umwaka utashye abagabo bo muri mwe bose bajye baboneka imbere y'umwami w'iteka ibihe bitatu amaso y'igitambo amaraso y'igitambo ntambiwe ntukayatambane n'imitsima yasembuwe kandi urugimbu rw'icyatambwe ku munsi mukuru wanjye ntirukarare ngo rugeze mu gitondo umuganura w'ibibanje kwera mu butaka bwawe ujye uwuzana mu nzu y'Uwiteka Imana yawe ntugatekeshe umwana w'ihene amahenehene ya nyina dore ndatuma marayika imbere yawe akurindire mu nzira akujyane aho nakwiteguriye mumwitondeho mumwumvire ntimukamugomere kuko atazabababarira ibicumuro byanyu kuko izina ryanjye riri muri we ariko nimwumvira by'ukuri ugakora ibyo nzavuga byose nanjye nzaba umwanzi w'abanzi bawe n'umubisha w'ababisha bawe kuko marayika wanjye azakujya imbere akakujyana mu Bamori n'Abaheti n'Abaferizi n'Abanyakanani n'Abahivi n'Abayebusi maze nkabarimbura ntuzikubite imbere y'imana zabo ntuzazikurire kandi ntuzagenze nkabo ahubwo uzabarimbure rwose utembagaze inkingi z'amabuye bubatse kandi muzakorera Uwiteka Imana yanyu nayo izaha umugisha umutsima wawe n'amazi yawe kandi nzakura indwara hagati muri mwe mu gihugu cyawe ntawuzavanamo inda ntawuzagumbaha umubare w'iminsi yawe nzawusohoza udakenyutse nzohereza igitinyiro cyanjye kikujya imbere nirukana abantu uzageramo bose ntume ababisha bawe bose ntuma ababisha bawe bose baguha igihugu baguha ibitugu nzohereza amavubi akujya imbere yirukane abahivi
n'abanyakanani n'abaheti imbere yawe. Sinzabirukana imbere yawe mu mwaka umwe kugira ngo igihugu kidahinduka umwirare, inyamaswa zo mu ishyamba zikagwira zikagutera, ahubwo nzabirukana imbere yawe ruto ni ruto, ngezaho uzagwirira ukazungura icyo gihugu. Nzagushyiriraho urugabano ruhere ku nyanja itukura rugere ku nyanja y'Abafilisitiya, kandi ruhere ku butayu rugere ku ruzi Ufurate, kuko nzabagabiza abatuye muri icyo gihugu mukabanesha mukabirukana imbere yanyu. Ntuzagire isezerano usezerana nabo cyangwa n'imana zabo. Ntibazagumye kuba mu gihugu cyawe kugira ngo batakunshumuzaho, kuko wakorera imana zabo ntibyabura kukubera umutego. Amen, amen, amen. Amen. Yeah, aya ni amagambo imana yaduteguriye uyu munsi, ni amagambo akomeye kandi ni amagambo afite icyo aza kudufasha mu rugendo rwacu tugendamo tujya mu ijuru. Umutwe w'amagambo uravuga ngo andi mategeko y'Imana. Aya ni amagambo akomeye cyane, kuko harimo ibintu byinshi no muri iki gihe cya none duhura nabyo. Hariya batagira bavuga ngo niwumva inkuru y'impuha ntukayamamaze. Hari abantu bumva inkuru z'impuha, hari abantu bumva amakuru mbese badafitiye na gihamya, hari abantu bumva ibyavuzwe ku muntu, cyane cyane byavuzwe ku muntu yenda badakunze, ugasanga bihutiye kujya kubivuga, ugasanga birabashimishije, babonye akazi. Dogo nta gihamya, ariko kubera ko byavuzwe ku muntu yenda badakunze bagahita babitangaza bakabikwiza ahantu hose. Ubona naho hari social media, hari uburyo bworoshye cyane bwo gukwirakwiza inkuru z'impuha. Birashoboka rwose no mu gihe cya none. Rero ni amagambo dukwiye gutekerezaho, umuntu wese akibaza ati iyo numvise inkuru y'impuha, iyo numvise inkuru ivuzwe kuri mwene data, iyo numvise ibintu bibi bivuzwe ku muntu yenda ntakunda, ese aho si mba mu ba mbere bo gukwirakwiza iyo nkuru mu bantu? Aho si jye wo wa mbere mu gukwirakwiza icyo gihuha numvise? Ni ukuvuga ngo aya magambo ni amagambo dukwiye gutekerezaho, tugafata umwanzuro umeze gutya. Niwumva impuha cyangwa tukumva inkuru zivuga ku muntu, wikwihuta wifata iya mbere wishaka kwirukansa ibyo bintu, gutanguranwa no kumva kuba ari wa mbere mu kuvuga icyo kintu. Hari n'igihe yenda baba batavuga ibintu bibi ku muntu, ariko ugasanga hari abantu bakunda inkuru cyane. Ubwo numvise ibi bintu reka mbitangaze, abantu bumve ko ari jyewe wa mbere ubivuze. Ndetse ukaba wabigira ibyawe, ukavuga uti rwose ibintu bimeze gutya kandi nta na gihamya ufite. Kino ni ikintu cyabonetse nyine muri icyo gihe Imana iravuga iti niwumva inkuru y'impuha ntukayamamaze, ntugakoranire mu ntoki n'umunyabyaha gusezerana guhamya ibinyoma. Urumva ni kwa kundi mbese uvuga uti nshaka umuntu cyangwa se mbonye umuntu duhuje imyumvire ku kibazo iki n'iki, kandi ukaba uzi ko ari ikinyoma, noneho uwo muntu ngo ntugakorane mu ntoki n'umunyabyaha gusezerana guhamya ibinyoma, ntugafatanye n'umuntu gukora gahunda yo kubeshyera umuntu. Ahangaha harimo inama hano
sijyanye n'imibanire myiza y'abantu ntabwo ukwiye gushaka umuntu ugufasha kubeshyera undi cyangwa se nubona umuntu abifitemo umwete cyane abishishikayemo cyane wimufasha guhamya gushinja ibinyoma undi muntu kandi uziko atari byo ngo ntugakurikize benshi gukora ibyaha hari igihe abantu benshi bahurira ku kintu kibi kubera ko ari benshi ukaba wavuga utubwo ari benshi nubwo mbona ko atari byo reka nanjye njye muri bo dufatanye noneho dukora ikintu kibi oya ntabwo ari byiza nubwo abantu baba benshi ariko babona bafite umugambi mubi wibajyamo wifatanya nabo kuko ubwinshi bw'abantu ntabwo bibuza icyaha kuba icyaha wifatanya n'abantu benshi ngo nuko ari benshi kugira ngo mukore icyaha mukore ikintu kibi muhemukire umuntu muhemukire abantu wifatanya n'abantu kubera ko ngo ari benshi bumva bakataje oya wibafasha ngo nuko ari benshi kandi mu gihe ubona ko bafite umugambi mubi ngo kandi nutangwaho umugabo ntukajye iyo abenshi bagiye ngo utume baca urubanza nabi hari igihe rero wagira habaho ko bagutangaho umugabo bakagusaba ko waba umugabo mu bintu ibi n'ibi aha rero ijambo ry'Imana riri mu kuvuga ngo nunasanga abo bantu ari benshi ariko bari mu kuvuga bitari byo bashaka gutsindisha umuntu mu rubanza bashaka gukora ibintu bibi kandi ukaba ugomba gutangwaho bagusabye ngo ube umugabo muri ibyo bintu ngo ntukagiye benshi bagiye ngo utume baca urubanza nabi urabona kuvuga ngo Imana gutuza gufatanya n'abantu ngo nuko ari benshi mu gihe ubona bafite umugambi mubi Imana mu gutuza wifatanya n'abantu kubera ko ngo ubonye ari benshi kandi ubona bafite umugambi mubi wo guhemuka wo kugira nabi wo guhemukira kanaka wo gukora ibintu bibi nubwo bihuje bakaba bishyize hamwe ariko Imana iravuga ngo ntukagiye benshi bagiye hari abantu benshi bagendera mu bigare rero ntabwo ari byo Imana ntabwo iri mu kubishyigikira ntabwo ibishaka ubwinshi bw'abantu ku Mana mu gihe abantu bari mu mugambi mubi ntabwo ari ikintu Imana iha agaciro bivuga ngo ntukajye iyo benshi bagiye ngo utume baca urubanza nabi kandi ntugatsindishirize umuntu kuko ari umukene hari umuntu uba ari umukene adafite abantu bamuvugira dore urabona ko umuntu mukire ashobora no gutanga ruswa mu bantu akanyanyagiza amafaranga mu bantu abantu ugasanga bamushyigikiye ariko Imana iri kutubwira ngo nubona ka nk'iyo ngiyo ukabona nyine abantu bashyigikiye umuntu w'umukire kugira ngo atsinde umukene Imana iravuga ngo ntugatsindishirize umuntu kuko ari umukene wifatanye n'abantu benshi bagamije gutsindisha umukene ntabwo umuntu akwiye kuzira ubukene bwe ukwiye guha agaciro umuntu umukene n'umukire ku Mana bose ni abantu Imana ibakunda kimwe Imana iha agaciro umuntu uwo ari we wese yaba umukire yaba umukene ariko Imana iri kuvuga ngo ntugatsindishirize umuntu kuko ari umukene umukene urumva ko agarutsemo twabonye ubushize twabonye ko hari abantu Imana yitaho cyane ihozaho umutima cyane n'abandi twese n'abandi bose bahozaho umutima ariko cyane cyane Imana yatubwiye mu ijambo ry'ubushize ko umuntu witwa impunzi umuntu witwa umupfakazi umuntu witwa imfubyi umuntu witwa umukene abo bantu ni abantu bo kwitondera ntuzapfe guhubuka ngo ukore ikintu kibi kuri aba bantu ariko no ku bandi ntagomba gukora ikintu kibi ariko cyane cyane abo bantu bo Imana bavugaho ku buryo budasanzwe mu kwitonda cyane igihe ugize ikintu kiguhuza n'aba bantu ibyo wigengesera urebe ko ukoze ibintu byiza kuri bo kugira ngo Imana itagufata nk'uwakosheje nk'uwakoze icyaha aya mategeko rero turi gusoma hano ni amategeko ajyanye n'imibanire myiza hagati y'abantu ngo nuhura n'inka y'umwanzi wawe cyangwa n'indogobe ye izimira
mbese yayobye ntukabure kuyimuzanira buriya hari ibyaha rero abantu bakora kuvuga uti ntawumbonye ikindi kandi nta ruhare nabigizemo niba inka y'umwanzi wanjye yayobye n'indogobe byayobye si igihe wayiyobeje ikindi nta nubwo ntegetswe kubimushyira cyane cyane ko ari n'umwanzi wanjye ariko Imana iri kuvuga ngo nuhura n'inka y'umwanzi wawe cyangwa n'indogobe ye izimira ntukabure kuyimuzanira kandi nusanga indogobe y'umwanzi wawe umutwaro ihetse yawurwanye ukagira ngo wirengagize kumufasha ntukabure kumufasha ubu ni ukuvuga ngo ushobora gusanga indogobe y'umwanzi wawe umutwaro yarwanye umutwaro ba umutwaro icyo gihe nabwo ntukirengagize ibyaha rero byo kwirengagiza nabyo urumva hari ukuntu abantu bakora ibintu ukaba ugasanga kwirengagiza ibintu kandi wabibonye ijambo ry'Imana yavuga ngo iyo uzi gukora neza ntubikore ntibuhindukire icyaha ubona ko ibyaha biratugose niba uzi ko ukoze iki kintu byaba ari byiza ufashije uyu muntu byaba ari byiza hanyuma kwirengagiza ntubikore ukoze icyaha niko ijambo ry'Imana rivuga ngo mube maso ibyaha biratuzengurutse ni ukujya dusimbuka iyo mitego yose kwirengagiza mwene so kwirengagiza umuntu uri mu ngorane kwirengagiza umuntu ubona afite ikibazo ugasa nk'aho utakibonye ukaba umuti si igihe wakimuteye si igihe wamuteye ibibazo arimo si igihe watumye agira ubuzima bugoye gutya nta ruhare nabigizemo none nabage yifashe ibyaha byo kwirengagiza gufasha abantu bari mu bibazo nabyo ni ibyaha imana ifata nk'ibyaha nk'ibindi ntugomba kwirengagiza ngo utererane umuntu ubona ari mu ngorane kandi ufite ukuntu wamufasha kuko ngo imana yavuga ngo niyo ndogobe niba yagwanye n'umutwaro wayo yifashe yegure mufashe hanyuma ntukagoreke urubanza rw'umukene uri muri mwe ibyo twabivuzeho imana ibisubiyemo urumva ko umukene ari kugenda agarukamo cyane ngo wirinde cyane ibirego by'ibinyoma kurega abantu ibinyoma gushinja abantu ibyaha batakoze ushaka kubafungisha ushaka kubahemukira ahangaha imana yahagurutse ni mu kutubuza rwose gushinja abantu ibinyoma ngo ntukice utacumuye icyo gihe amategeko atangwa uwakoraga icyaha cyo kwica nawe yaricwaga ariko igihe tugezemo twabonye yuko dukwiye gukunda abanzi bacu tugasabira abatwangiriza mbese ahangaha Imana iravuga ngo ntukice utacumuye ni ukuvuga ko wacumuye icyo gihe yaricwaga ariko Yesu yaje kubivuga nyuma asobanura ko mbese ibintu byo kwihorera bitakiriho ntabwo ukwica utacumuye Imana yarabivuzaga ariko muri iki gihe cya none n'uwakosheje n'uwacumuye ntabwo tugomba kumwica kuko hari amategeko y'igihugu agomba kurenganura abantu ntabwo tugomba kwihorera ngo ni uko umuntu yishe undi ariko ntabwo tugomba kwica tugomba kwirinda kwica nyine birumvikana ariko n'uwishe nabwo bikaca mu mategeko agahanwa n'amategeko ngo ukwiriye gutsinda reka nsubiremo hano wirinde cyane ibirego by'ibinyoma ntukice utacumuye ukwiriye gutsinda umuziza akarengane kuko ntazatsindishiriza umunyabyaha mbese ni amategeko ajyanye no kwirinda kubangamira abantu no kubabeshyera no gutanga ubuhamya butari bwo ibyo ni ibintu byose tugomba kwirinda hanyuma igikurikiyeho ngo ntugahongerwe guhongerwa mu kinyarwanda cy'iki gihe ngo ni nka ruswa ntugahongerwe kuko impongano ihumye amaso y'abareba kandi goreka imanza z'abakiranutsi urumva mbese ruswa ituma abantu batabasha kureba ibintu uko bimeze ikindi ikatuma abakiranutsi batagubwa neza kandi nta kosa bakoze bitewe na ruswa yatanzwe hanyuma rero
ahakurikiye aravuga ngo kandi ntugahate umusuhuke w'umunyamahanga kuko muzi umutima w'umusuhuke kuko namwe mwari abasuhuke mu gihugu cya Egiputa. Imana isubiye kuri cya kibazo cy'impunzi. Ahangaha umusuhuke w'umunyamahanga ni impunzi mu buryo twumva mu buryo bw'iki gihe twavuga ko ari impunzi. Imana iri kuvuga ngo ntugahate, reka mbivuge amagambo y'iki gihe twumva, ntugahate impunzi kuko muzi umutima w'impunzi kuko namwe mwari impunzi mu gihugu cya Egiputa. Ahangaha Imana isubiyemo muri aya magambo yabanje kuvuga ku mukene, yari yavuze umukene n'ubundi ubushize, hanyuma none ivuze none ku musuhuke, none yari yavuze ku musuhuke n'ubundi igihe cyashize. Urumva ko umukene umusuhuke Imana ibagarutseho, ariko Imana hano ikibutsa ngo ntugahate umusuhuke w'umunyamahanga, ntugahate impunzi mbese ubwo kuko muzi umutima w'impunzi. Niho kuvuga ngo mwigize kuba impunzi namwe, muzi umutima w'impunzi ukuntu uba umeze, ukuntu uba uhangayitse, muzi akababaro k'impunzi, muzi ubuzima bugoye bw'impunzi, kuko namwe mwari impunzi mu gihugu cya Egiputa. Imana ntabwo irimo kubacyurira, ariko irimo kubibutsa yuko mu by'ukuri ubuzima bw'umusuhuke w'umunyamahanga ari we mpunzi nabo babuzi, kuko babaye impunzi mu Egiputa, bakwiye kwibuka uko bari bamerewe mu mitima yabo, bikabafasha gufata neza impunzi kuko nabo bigeze kuba impunzi. Birababaje kuba umuntu yarabaye impunzi akagira mu buryo busanzwe bw'ubuzima busanzwe agasubira mu gihugu cye, ntibuke ingorane n'ubuzima bugoye bw'impunzi, akifata nk'atazi akarengane k'impunzi, akifata nk'atazi umutima ushavuye w'impunzi, akifata nk'atazi ibibazo by'impunzi, kandi yarabaye impunzi nawe. Imana iri mu kwihanangiriza Abisirayeli ngo ntibagahate umusuhuke w'umunyamahanga kuko bazi umutima w'umusuhuke. Imana ikababwira ngo kuko namwe mwari abasuhuke cyangwa se mwari impunzi mu gihugu cya Egiputa. Ahangaha ijambo ry'Imana tujya tuvuga ubuhamya bw'abantu. Umuntu yaciye nko mu buzima bundi bunasanzwe, wenda kandi nk'ubw'ubuhunzi, tuvuge umuntu akabaho nta byo kurya agira, ashonje cyane cyane, noneho Imana ikamugirira neza akabona ibyo kurya. Tujya twumva rero batanga ubuhamya bwabo ati mu by'ukuri nyanita ku bantu bashonje kuko nanjye narashonje, nigeze gusonza, nzi ubuzima bwo gusonza icyo ari cyo, niyo mpamvu ubwo Imana yampaye ibiryo ngomba no kwita ku bashonje. Njya nkunda urya mupasiteri waduhaye ubuhamya bw'ukuntu mbese yabaye mu biyobyabwenge akaba mu muhanda, ariko none Imana imugire neza imukuyemo akajya yibuka abo bantu bo mu muhanda badafite ibyo kurya, Imana ijye imuha umugisha. Mbese Imana iri kwibutsa, Imana ijye itwibutsa ubuzima twanyuzemo, ikavuga iti wigeze kubaho uri umukene, none ufite imyenda myinshi, imwe ntukiyambara, wahaye abakene badafite imyambaro bakabona icyo bambara, wigeze gusonza nk'uko wabivuze, none ibyo kubirirwa ubimena, wahaye abashonje ko bahari nabo bakarya. Hari ingero nyinshi Imana yenda itanga, Imana igenda itwibutsa, kandi Imana hari igihe tunyuza mu bintu kugira ngo tuzabashe kumenya ingorane z'ibyo bintu tunyuzemo, noneho dufasha abandi nabo bari mu kubicamo. Ahangaha Imana ahangaha ntabwo yenda yavuze abashonje cyangwa se abafite ibibazo bitandukanye, yavuze ku basuhuke b'abanyamahanga aribo nise impunzi. Impamvu nabisubiyemo hano ni uko Imana ni sipesifike, Imana yavuze ku mpunzi, iravuga iti nawe mwigeze kuba impunzi, mujye mwibuka umutima mwari mufite, namwe muri impunzi ukuntu mwari muhangayitse, noneho namwe mugire neza impunzi kuko namwe mwigeze kuba zo mukaba muzi uko biba bimeze kwa Farawo mu Egiputa. Rero ni amagambo
ni amagambo akwiye kudufasha kumenya neza uburyo twitwara nyine hagati y'abandi bantu kugira ngo mbese tubane neza n'abantu ibi bigiye bigabanya ibyaha niba umutuke ari iwawe ukamufata neza urumva nawe nta kibi yakugirira mu kandi n'abandi buryo ugize neza n'abandi baba babibona barakwigana noneho ugasanga abantu muri rusange bari gukora ibintu byiza ahandi mbona twavuga mu minsi itandatu kuri 12 ubwo mu minsi itandatu ujye ukora imirimo yawe ku wa karindwi ujye uruhuka kugira ngo inka yawe n'indogobe yawe ziruhuke umwana w'umuja wawe n'umusuhuke w'umunyamahanga basubizwemo intege urumva ko uyu munsi wa karindwi wari umunsi wo kuruhuka kugira ngo bifashe inka n'indogobe kuko byakoreshwaga cyane nabyo bibashe kuruhuka kandi ngo n'umwana w'umuja wawe n'umusuhuke umwana w'umuja wawe n'umusuhuke ugarutsemo umusuhuke w'umunyamahanga ubwo n'impunzi ugarutsemo ngo basubizwemo intege ndetse nabo bagira agahenge urumva ko imana igenda itekereza ku kantu kose yatangaga ikiruhuko ariko izi neza ko iri gufasha n'aba bandi ngo mwitondere ibyo nababwiye byose ntimukavuge na hato amazina y'izindi mana ntakumvikane mu kanwa kawe imana ikuvuga ngo mwitondere ibyo nababwiye byose ntimukavuge na hato amazina y'izindi mana ahangaha umuntu abisobanuye mu buryo umuntu yabyumva imana nta nubwo yashaka ko imana yashaka ko batanibuka ko habaho andi mazina y'izindi mana imana yashaka ko muri mayindi z'ubwoko bwayo ko batanibuka amazina y'izindi mana kuko ayo mazina yabagaho nyine yariho urumva ko imana yanga ibigirwamana nyine ntabwo yashaka ko banibuka ko bibaho ngo ntimukavuge na hato amazina y'izindi mana ntakumvikane mu kanwa kawe mbese ni ukuvuga ngo ntibakajye banabitekerezaho ntibakajye banibuka ko ibigirwamana bibaho ntibakajye bibuka ko ayo mazina yabyo abaho mbese kugira ngo mu mutwe wabo mu mitwe yabo habe mu imana imwe gusa icyo imana yashakaga undi imana ifuha ahandi umuntu yavuga tuvuge uko umwaka utashye ujye unziririza iminsi mikuru gatatu ujye uziririza iminsi mikuru y'imitsima itasembuwe mu minsi irindwi ujye urya imitsima itasembuwe uko nagutegetse mu gihe cyategetswe cyo mu kwezi abibu kuko ariho ariko waviriyemo mu Egiputa he kugira umuntu uza ubusa imbere yanjye iby'imitsima itasembuwe mbese bahaguruka mu Egiputa ibi byarakoreshejwe mbese imana igira ngo bibuke bahaguruka bava mu buretwa bibuke bava mu Egiputa bibuke imitsima itasembuwe bibuke uko byagenze icyo gihe bazirikane gukora kw'imana bibuke gutabarwa bagize icyo gihe hanyuma nawe imana ikavuga ngo he kugira umuntu uza ubusa imbere yanjye ubundi mu by'ukuri abantu benshi usanga bajya mu nsengero nta kintu bitwaje nta turo nta birashoboka ko umuntu yaba adafite icyo atanga ntibyakubuza gusenga ariko imana hano irashaka ko umuntu ajya mu nzu y'uwiteka afite ituro hariya byari itegeko byari itegeko ntawajyaga mu nzu y'imana yitwaza ubusa byari itegeko kandi barazubahiriza imbere yanjye ibindi biri kuvugwa hano baravuga umunsi mukuru w'isarura uri kuvugwaho umuganura birumvikana byose birumvikana kugeza iminsi mikuru kuri aya maraso y'ibitambo
ntambiwe ntukayatambane n'imitsima yasembuwe kandi urugimbu rw'icyatambwe ku munsi mukuru wanjye ntirukarare ngo rugeze mu gitondo umuganura w'ibanje kwera mu butaka bwawe ugihuzana mu nzu y'uwiteka imana yawe ntugatekesha umwana w'ihene amahenehene ya nyina ahangaha gutekesha umwana w'ihene amahenehene ya nyina ni imana ubundi ntabwo imana yashaka ko batekesha amaraso kuko amaraso bitondera ubugingo ntabwo imana yashaka mbese ko bakoresha amaraso mu guteka umwana w'ihene mbese ni ukuvuga ngo imana ntabwo amaraso ni ikintu gikomeye cyane ku mana ni ubuzima ku mana mbese ni ubuzima bw'ikintu ntabwo imana yashaka ko batekesha amaraso inyama z'itungo batetse kuko byabaga ari uku nko gutesha agaciro ubuzima hanyuma ahakurikiyeho baravuga ngo dore ndatuma marayika imbere yawe akurindire mu nzira akujyane aho nakwiteguriye mumwitondeho mumwumvire ntimukamugomere kuko atazababarira ibicumuro byanyu kuko izina ryanjye riri muri we aha ni ibyo twita kirisitofani cyangwa se teo kirisitofani ni ukuvuga ngo kirisito yabaga yaje ya kuza yaciye ataje nk'uko yakabaye mareka w'iteka ubundi ni kirisito ntabwo mvuze yesu kuko yabaye yesu amaze kubyarwa n'umwari mariya mu buryo bwa inkarinasiyo aha ni ibyo bita kirisitofani ni kirisito wabaga yaje buriya kiriya gicu abantu babonaga yari kirisito ku manywa cyabaga ari igicu kibakingira izuba nijoro kikaba ari igicu kibamurikira ariko ni kirisito w'uburyo wabaga iriya nkingi mbese ni kirisito wabaga ari kumwe nabo ariko mu buryo bwo kwicisha bugufi mu buryo bwa kirisitofani ntabwo yari yaje nk'uko yakabaye ngo ariko n'umwumvira by'ukuri ugakora ibyo nzavuga byose nanjye nzaba n'umwumvira by'ukuri ugakora ibyo nzavuga byose nanjye nzaba umwanzi w'abanzi bawe n'umubisha w'ababisha bawe bagomba kumwumvira kugira ngo imana ibe umwanzi w'abanzi babo kandi imana ibe umubisha w'ababisha babo ni ukuvuga ngo burya iyo turi mu ruhande rw'imana imana iba ari umwanzi w'abanzi bacu kandi imana iba ari umubisha w'ababisha bacu mu gihe byagenze gute mu gihe twumviye uwiteka by'ukuri kandi tugakora ibyo avuga byose ni ukuvuga mbese bujya kurwanya umuntu ukijijwe ni ukwitonda kuko hari igihe ushobora gusanga ari imana muhanganye imana yarabivuze ngo uzakora ku mukiranutsi wanjye ngo ni nko gukora mu mboni z'ijisho ryanjye aho naratinye cyane ni ukuvuga ngo kurwanya umuntu ukijijwe kurwanya umuntu w'umukiranutsi kurwanya umuntu uhagaze neza mu maso y'imana kurwanya umuntu uri gukizwa cyangwa se ukijijwe wowe ukaba uzi ko urimo kumurwanya uri mu byaha uri mu cyaha iki n'iki ukamurwanya wowe ufite icyaha uri kurwanisha nawe ahagaze mu mana ni ukwitonda kuko imana iri kuvuga ngo nzaba umwanzi w'abanzi babo kandi nzaba umubisha w'ababisha babo ni ukuvuga ngo hari igihe ushobora gusanga uhanganye n'imana wibwira ngo ni umuntu wari uhanganye nawe kubera ko imana izi umuntu imana izi umuntu kandi imana izi umuntu w'umumaro kuri ushobora rero gusanga mu by'ukuri uri kurwanya umuntu imana ibonamo umumaro ifite umugambi ifite ibona amaro aho rero ni ikibazo gikomeye cyane ntabwo imana yabura kurwanira umuntu ibonamo umumaro
nukuba ngo iyo tufite akamaro ku Mana iyo muri twa harimo imigambi myiza yo gukorera Imana byanze bikoze Imana biri mu ruhande rwacu abaseka ngwe nkurugero ego niba nzavuga ubutumwa ejo mu rusengero Imana ifite kuri gahunda kavuga iti ndashaka nzavuga ubutumwa mbese Imana ikavuga iti ndashaka uzavuga ubutumwa ku cyumweru ni gute umuntu yaza kukwica kwa gatandatu kandi bagufite kuri gahunda ejo kuvuga ubutumwa Imana iri kukubona uhagaze imbere yo kuvuga ubutumwa uri kuvuga ijambo ry'Imana umuntu akavuga ngo ari kukwica kwa gatandatu urumva byanze bikunda Imana yaramuhitana yego kuko Imana ireba inyungu zayo cyane mbere na mbere Imana impamvu tutanapfa ni ukubera imirimo myiza twaremewe mu by'ukuri nta muntu ushobora gupfa atarangije imirimo Imana yamugeneye kandi imirimo yanjye imirimo Imana yangeneye siyo yawe siyo ya kanaka wundi imirimo ya kanaka wundi siyo yanjye nubwo ngo niba afite imirimo ngomba gukora kuzageza mu myaka 30 cyangwa 40 cyangwa 50 iri imbere ushaka kuza kunyica cyangwa kungira nabi uyu munsi byakurushya ntabwo Imana byaguhitana impamvu ni iyihe rero impamvu ni uko imirimo nateguriwe gukora jyewe kuri iyi si uretse jyewe nubwo ngo nta fotokopi mu bintu by'Imana nta muntu uri fotokopi wundi umuntu wese ni original kandi umuntu ni unique nta muntu usa n'undi burya nubwo ngo niyo mpamvu rero ugushaka guhemukira umuntu cyangwa kubutsa ubuzima bw'umuntu Imana ifite muri gahunda mu myaka iri imbere byaguhitana ahubwo wowe ari niyo mpamvu burya hari abantu bapfa kubera ko bafite imigambi mibi ku bakiranutsi kandi batagomba kwica abakiranutsi mbere y'uko barangiza imirimo yabo Imana yabateguye erega ijambo ry'Imana yavuga ngo nzatanga ingabo nyinshi zite ku bwanyu rya jambo naritinya cyane kandi ni ijambo rikomeye Imana yirahirika avuga ngo nzatanga ingabo nyinshi zite ku bwanyu ni ibintu bikomeye buriya abantu bagombye kujya bahatekereza niba Imana yarayireka bakuzatanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwawe kubera iki wa mugani uri kumwe kubera ko uri umukozi w'Imana cyangwa se uri umuntu Imana yaremye imuremeye imirimo myiza kandi iyo mirimo myiza iracyahari kandi nta wundi uzayikora uretse wowe ni wowe kuko imirimo yanjye icyo gihe Imana ishobora gutanga ingabo nyinshi zigapfa kugira ngo ya mirimo izakorwe kuko umuntu wese ukijijwe ubundi umuntu yagombye gukizwa agapfa ako kanya gikizwa impamvu umuntu adapfa ako kanya gikizwa ni uko hari imirimo abagenewe agomba kuzakora niba rero tukiriho si uko Imana itadukeneye yenda mu ijuru Imana ikeneye ko tuguma kuri iyi si kugira ngo dukore imirimo yaduteguriye bityo rero nta muntu ugomba ngo abishore ari niyo mpamvu umuntu azi ubwenge yakwirinda gushaka guhemukira umuntu ukijijwe kuko bishobora guhitana umuntu ufite umugambi mubi nk'uwo nguwo yego ndetse umuntu kuko ntabwo tumenye ibintu byose kuko ntabwo turi Imana ariko ntegereza ko abantu benshi bagenda bapfa kubera ko bafite imigambi yo kwica abakiranutsi kandi abakiranutsi batagomba gupfa mbere y'uko barangiza imirimo Imana yabateguriye ubona uva ko abantu barashize ahubwo abantu barashize kuko niba hari ibintu bibiri bikomeye cyane Imana irinda icya mbere Imana irinda ijambo ryayo irinda icyo yavuze irinda isezerano ryayo icya kabiri Imana irinda umukiranutsi ibyo ni uko ari ibintu Imana irabirinda cyane cyane ikanira n'umukiranutsi rero tugerageze gukiranuka kugira ngo Imana itwirindire naho waba uhisemo neza niba ushaka kurama ukarya ibyiza byo mu gihugu kiranuka kiranuka kandi ugambirire gukora ibyiza uhige imihigo yo kuzakora ibyiza kenshi iyo wahize umuhigo wo kuzakora ikintu cyiza kandi Imana ibona ko ari cyiza ko gikora ku mutima w'Imana Imana irakurinda mpaka ugikoze kandi ikaguha umugisha reka tube muri murongo mbere yo kuvaho ngo ariko n'umwumvira w'abamarayika w'Uwiteka n'umwumvira by'ukuri ugakora ibyo nzavuga byose nange nzaba umwanzi w'abanzi bawe n'umubisha w'ababisha bawe ariko hari n'abantu bagira amahirwe tuvuge ushobora kugira gahunda yo kwica nk'umuntu ukijijwe noneho ukabona ntubishoboye burya Imana ibigukunda Imana ibigufiteho umugambi nawe ni ukuvuga ngo nkuje kumwica kuko
nawe ngo haya mahirwe nawe kizwa wagomba gupfa ko ntupfuye ugomba kumwica ndakubuje ntumwishe ubwo rano vuga ngo Imana ifite gahunda nziza kuri wowe aguhe chance nawe yo kwihana no gukizwa ako nuvuga ngo abantu bose ntibagira ayo mahirwe harabahitana abakiranutsi ariko nkuko twabivuze ntabwo hahitana umukiranutsi imirimo itarangiye hari igihe mwakubita n'umukiranutsi yenda imirimo irangiye n'ubundi ariko icyo gihe nabwo amaraso ye yakujyaho mbese mu yandi magambo twirinde kuba abanzi b'imana dukunde abakijijwe ariko n'abadakijijwe tubakunde kunda abantu bose ari nayo mpamvu mbere yo kumva kuri iri jambo ntabwo ari ugufana ariko burya abantu b'imana cyangwa se abantu bazi ubwenge cyangwa se n'abakirisito dukwiye kujya ku ruhande rw'abisirayeli kuko ni ubwoko bw'imana dukwiye kwirinda kuba abanzi b'abisirayeli dukwiriye kwirinda kuba abanzi ba isirayeli kubera yuko umwanzi w'abisirayeli aba ari umwanzi w'imana kuko imana niyo ibivuga imana ikuvuga ngo nzaba umwanzi w'abanzi bawe n'umubisha w'ababisha bawe ubwo rero niba dushaka kuba abanyabwenge tuba inshuti z'abantu b'imana n'abandi tubakunda ariko n'abandi tubakunde si ukuvuga ko dukunda abisirayeli gusa dukunde n'abandi bose ariko abisirayeli twirinde kuba abanzi babo ariko none muri iki gihe turimo cy'umwuka abisirayeli uyu munsi ni abakijijwe bose abakiriye yesu umwami n'umukiza natwe twese turi abisirayeli mu buryo bw'umwuka ubwo rero ngo mugire abantu bose neza ngo ariko cyane cyane abo mu nzu y'imana abo mu nzu y'abizera mbese mu yandi magambo dukunda abantu bose ariko cyane cyane twiyegereze abasenga inshuti z'abasenga ntabwo imana ibyanga dukunda abantu bose ariko cyane cyane twiyegereze abantu tubona ko bakijijwe tubagire inshuti kuko otomatikoma uzabona inshuti y'imana icyo gihe ngo kuko marayika wanjye azakujya imbere akakujyana mu bamori n'abaheti n'abaferizi n'abanyakanani n'abahivi n'abayebusi abo ni bo abanzi b'abisirayeli nyine bari mu gihugu cy'i Kanani maze nkabarimbura ntuze kubita imbere y'imana zabo imana yongeye ubwo noneho iri tegeko ryo ni rigenga imibonere myiza hagati y'imana n'abantu ntuzikubite imbere y'imana zabo ntuzazikorere kandi ntuzagenze nkabo ahubwo uzabarimbure rwose imana ashaka ko rwose abisirayeli barimbura ariya moko yose y'Ikanani utembagaze inkingi z'amabuye bubatse mbese ni kubarimbura bakabarimburana n'inkike z'amabuye byose mbese ni ukurimbura aba banzi bose muri Kanani hanyuma n'inkike zigasenywa mbese ni ukuvuga ngo nta rwibutso imana yashaka ko rusigara rwa bariya bantu b'i Kanani kandi muzakore uwiteka imana yanyu nayo izaha umutsima wawe n'amazi yawe kandi nzakura indwara hagati muri mwe urumva ko ni byiza cyane gukorera uwiteka kuko ngo nimukorera uwiteka nayo izaha umugisha umutsima wanyu n'amazi yanyu kandi nzakura indwara hagati muri mwe urumva hari ibintu bikemuka iyo ukoreye uwiteka nyabundaga ajya mujya mukora w'uwiteka ngo amazi imana zahatanga umugisha ku mutsima cyangwa umugisha ku mazi hanyuma kandi hari indwara imana izavana hagati yacu burya hari indwara imana igenda ivana hagati yacu kubera ko turi abakozi b'imana imana mu kubivuga hano ni ijambo ry'imana mwese ubundi wasobanura gute ukuntu umuntu amara yenda nk'umwaka imyaka icumi cumi n'ingata atarwara nta rukingo yenda yafashe
mujukuri imana igenda irinda imana yaturinda igenda turinda eh umuntu ashaka kurwara birashoboka ariko imana hari dushingiye ku ijambo ryayo turi gusoma hano hari indwara imana iva hagati muri twebwe ntituzimenye abandi bakazimenya twe ntituzimenye ngo mu gihugu cyawe nta uzabana mwinda urumva ari niyo masezerano imana ikomeje gutanga mu gihe bazaba bakoreye uwiteka mu gihugu cyawe nta uzabana mwinda nta uzagumba ha urumva n'ubugumba buvuyeho umubare w'iminsi yawe nzawusohoza udakenyutse abantu muragafashaje nka Dawidi ba Aburahamu bagapfa bisaziye ngo nzohereza igitinyiro cyanjye kikujya imbere nirukane abantu uzageramo bose ntuma ababisha bawe bose baguha ibitugu imana itanga igitinyiro hanyuma ikirukana abo banzi nyine bose kandi ngo imana ngo ntituma ababisha ngo ntuma ababisha bawe bose baguha ibitugu mu yandi magambo iyo ababisha batanze ibitugu babirukanga bahunga babahunga babirukanse nubwo ko nko mu gihe cya Dawidi na Goliyati barwana uzi ko nyine abafilisitiya bagiye birukanka abisirayeli babirukankaho bagenda barasa imyambi mu bitugu nk'uko nicyo bivuga hano nyine ngo nirukane abantu uzageramo bose ntuma ababisha bawe bose baguha ibitugu birukanka nabo bakurikire nyine bahunga nuko nzohereza amavubi akujya imbere yirukane abahivi n'abanyakanani n'abaheti imbere yawe sinzabirukana imbere yawe mu mwaka umwe kugira ngo igihugu kidahinduka umwirare inyamaswa zo mu ishyamba zikagwira zikagutera ahubwo nzabirukana imbere yawe ni ruto ni ruto ngeze aho uzagwirira ahangaha imana ivuze ku bijyanye n'amavubi amavubi donko imana yigeze gutera panike mu banzi ba isirayeli donko mu by'ukuri abaharwanya imana burya si bo barwanaga bari abisirayeli nk'uko tubibona kubara 22:3 Yosuwa 2:9 n'uwa 11 n'ibice 5 bya Yosuwa ubwo igice cya mbere na 10:1 n'ibice 9:24 tubona yuko imana yagiye ishyira ubwoba nka strategy mbese imana irwanisha ubwoba abanzi ba Isirayeli bakagira ubwoba bakirukanka muri Transjordani no muri ni Kanani ubwaho ibi byose imirongo bahaye byabayeho hakuza amavubi akaza abantu abanzi bakirukanka bagahunga ni mabi nyine kuvuga kugira ngo umuntu w'umugabo ufite imiheto n'iki irukanke ahunga ivubi rimwe cya gatatu inzira z'imana ni nyinshi ni byerekana nyine ko ari imana ubwayo iba iri kurwana iyo haje amavubi abantu b'abagabo bakirukanka bageze ku 10,000 haje nk'amavubi yenda 100 urumva ni ukurwana bidakozwe n'abantu ahubwo bikozwe n'imana inzuki zajemo rwose abantu barahunga abanzi ba Isirayeli barahunga bahunze ayo mavubi n'inzuki ibintu nk'ibyo ngibyo hanyuma tugiye gusoza ariko ndagira ngo mwumvire ijambo tugiye gusorezaho ni ijambo numva ryiza cyane 3:2 niho tugiye gusorereza ngo ntuzagire isezerano usezerana nabo cyangwa n'imana zabo ntibazagumye kuba mu gihugu cyawe kugira ngo batakuncumuzaho kuko wakorera imana zabo ntibyabura kukubera umutego imana yarashakaga yuko nta masezerano akorwa hagati y'abisirayeli n'abanyakanani muri iki gihe hariho icyo bita diplomasi abantu bajya barwana byagera hagati abantu bakavuga bati noneho mureke dukore imishyikirano turabona intambara ikomeye twumvikane
twumvikane turebe ko twabona igisubizo kivuye mu mishyikirano ibyo ni byo bita diplomasi muri iki gihe ibyo bibaho ariko ahangaha imana iyi option ya diplomasi ntabwo imana ariyo yakoresheje imana yavuze ngo ntimuzagire icyo musezerana na kimwe n'abanyakanani ntimuzanegosiye n'abanzi banjye ntimuzumvikane n'abanzi banjye ntimuzakora amasezerano ndashaka ko muzabirukana bakaba muri icyo gihugu bakagenda rwose kugira ngo hatazasigara na bakeya bakaba babashyiramo gahunda zabo zo gusenga ibigirwamana ndashaka ko abo bantu bashiraho nta mishyikirano nshaka ndashaka ko muzarwana mukabatsemba bakavaho bagashira mugatura icyo gihugu cy'i Kanani kuko ni igihugu nahaye Aburahamu nahaye na Isaka nahaye na Yakobo ni igihugu cyanyu nta negosiyasiyo nshaka nta diplomasi nshaka ni ukurwana mpaka bagashiraho hanyuma mugafata igihugu nk'uko nakibahaye nk'uko nagihaye basokuruza banyu imana yo hari igihe imana ikoresha diplomasi ariko n'igihe imana idakoresha diplomasi mu buryo bw'umwuka rero uyu we ntako negosiya n'umwanzi satani ntako negosiya n'abadayimoni ntako negosiya n'abakozi ba satani ntako negosiya n'ibyaha ni ukuvuga ngo ni ukwirukana amajwi ashaka kugira ngo akongoshoshe akugushe mu cyaha ntako negosiya n'ayo majwi ntako negosiya n'imigambi nk'iyo ntako negosiya na satani ntako negosiya n'imyuka mibi ntako negosiya n'abakozi ba satani ntako negosiya n'ibiri ku ruhande rwa satani habe na kimwe ntabwo imana ashaka negosiyasiyo uyu munsi rero turasoza twerekana ko imana yari sitirikite cyane imana ntabwo yashakaga imishyikirano hagati y'ubwoko bwayo n'abarwanya imana uyu munsi imana icyo gusaba rero ni ukumesa rumwe hari impande ebyiri zigushakisha ariko jya ku ruhande rw'imana ibiza byose birwanya ubushake bishaka gukura ku mana bishaka kurwanya umugambi w'imana ku buzima bwawe bishaka kuvana umugambi w'imana ku bugingo bwawe bishaka kuvana mu nzira y'agakiza bishaka kugusha bishaka kukuganisha ahantu habi ibintu byose ibintu byose bishaka kugukundisha ibyaha no gukundisha abanyabyaha ngo mukore imigambi mibi mubeshye twabonye ibyaha hariya imana yagiye ibuza ubwoko bwayo byo kujya mu kuba abagabo b'imanza z'ibinyoma kujya mu bantu benshi mukifatanya ngo nuko ari benshi ngo ni benshi kandi hamwe nabo kandi bafite umugambi mubi nta negosiyasiyo uyu munsi imana iri gushaka winegosiya n'abantu benshi bashama abantu benshi bafite gahunda negosiya n'imigambi y'abo bantu winegosiya n'abantu bafite imigambi mibi ku bandi winegosiya n'ibintu biri mu ruhande rwanya imana wishyikirana n'abantu bafite gahunda mbi zikujyana mu byaha zikuba ku mana zitumure kure agakiza kuwahawe woya wisinyana amasezerano nabyo ibintu bikukuramo imana bikubuza gukomeza oya ibintu bigukamura ibintu bikujyana habi ibintu ibyo bihuye kure hari umuntu umwe wavuze ngo ngo umuntu umwe uri kumwe na Yesu aba ari majorite wijya hamwe n'abantu igihumbi b'inkozi z'ibibi nushaka usigara uri wenyine uri kumwe na Yesu kandi umuntu umwe uri kumwe na Yesu ngo aba ari majorite ntibazagutsinda humura ntabwo bazagutsinda ubushye twabonye ukuntu David yishe Goliyati ba Goliyati bashobora kuba ari abantu b'ibihangange imbere yawe ari na benshi ariko niba uri Dawidi ukaba uje mu izina ry'Uwiteka uzatsinda uyu munsi rero nta mishyikirano imana yo gushaka hagati yacu n'abanzi n'abakozi ba satani uyu munsi rero ufata uruhande rw'imana wari ujyamo hitamo imana anga ikindi gipande kindi cya satani cyo hakurya jya mu ruhande rw'imana imishyikirano yari iteganyijwe yivemo winegosiya nta diplomasi n'imyuka mibi nta diplomasi n'abantu babi nta diplomasi n'abanyabyaha nta diplomasi na satani nta diplomasi n'abanzi b'imana jya mu ruhande rw'imana wishyikirana n'ibibi nubwo baba ari benshi bavemo va mu benshi babi va mu benshi bakora ibibi
kemunuhande rw'Imana nuko mwaba muri bakeya n'ubwo wasuka wenyine ariko winegosia nabo bantu wibumvira ibyo bakubwira wibyemera ahubwo ujya mu ruhande rw'Imana kandi Imana gutanga amasezerano ko Imana ngo izahumugisha imitsima yawe n'amazi yawe Imana izakura indwara hagati yanyu Imana iri gutanga imigisha mu gihugu cyawe ntawe uzavanamo inda ntawe uzagumbaha umubare w'iminsi yawe Imana ngo izawusohoza udakenyutse jya mu ruhande rw'Imana we kuzakenyuka jya mu ruhande rw'Imana ujye muri aya masezerano jya mu ruhande rw'Imana winegosia na Satani winegosia n'ibindi birwanya Imana ahubwo jya mu Mana kugira ngo n'aya masezerano agusohoreho Imana igufashe mwene data Imana ikugirire neza uyu munsi ufata icyemezo ntabwo uzabyicuza jya mu ruhande rwa Yesu niho hari intsinzi ndego senga Imana mu izina rya Yesu reka dusenga Imana Mwami Imana yacu urakoze cyane urakoze kuri uyu mwanya mwiza tumaze tuvugira kuri radio kwizera urakoze Yesu kwabanye natwe kandi ko ni ukuri turize kandi twize byinshi kandi umwuka wera duhishuriye ko nta masezerano agomba gusinyanywa hagati y'ubwoko hanyuma n'abakozi ba Satani oya icyo mwami urakiduhishurira uracyanze cyane ko nta gahunda umuntu agomba kujyana n'ababi ijambo ryawe rivuga ko hahirwa umuntu uhagarara n'abanyabyaha nticaye n'abakubanye ubwo ryawe rero tubwiye ko mwami mu by'ukuri tugomba kumesa rumwe tukamaramaza tukagukorera twivuye inyuma mwami twirinda ibyatujyana mu byaha kwirinda mwami kuba twanegosha cyangwa twakwifatanya n'abatari mu ruhande rwawe uduha amaso rero abona ibyo uduha amaso y'umwuka atwereka imigambi ya Satani uduha amaso y'umwuka atwereka imigambi y'ababi uduha amaso y'umwuka atwereka ibyakudukuraho uduha amaso y'umwuka atwereka mwami ibyatugusha uduha amaso y'umwuka uduha ubwenge gusobanukirwa mwami ibyatuganisha habi mwami Yesu ubwenge butwereka uruhare tugomba guhagararamo urakoze Mana yacu urakoze n'ukuri kuko ijambo ryawe n'ukuri ijambo ryawe tugomba kuryumvira mwami reka ingiri mwami rigira icyo rikora mu bugingo bwa benshi uhereye kuri twa baryumva mwa abarivuze n'abaryumva twese mwami dushishikazwe no gukora ibyo rishaka urakoze rero komeza gushyigikira uyu murimo ukomeze kuturinda no kuba mu ruhande rwacu kandi icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen zayivugiteza yawe mwami ahozaba Mumanga no mubatakusini Iyo neza zayivuga Zavuga kugira neza kwawe yo Aho zapa ndiho se Mumanga no mubatakusini Iyo neza zayiririmba Zavuga iyo neza Zavuga iyo neza Zavuga iyo neza Iriho Siza teteka Kandi siza tuza Kwa mamazi iyo neza yangiriye zavuga iyo neza mu bakomeye bose zayiririmba iyo neza ziza teteka kwa mamazi iyo neza zavuga iyo neza yangiriye
igituro bite byo gutura akira umutima utegeke umutima wanjye uzuye indirimbo ikizo gusiba ibyo wankoreye hari n'isuko yo kugutura uhaye ugutura utegeke nayivuga
Mwami wanje muri naka Ukuzata uzambonere kure Mwami wanje tuzajyana